Komeje kugushimira aho ukomeje kugudukunda ukunda ibiganiro byacu bya buri munsi tugenda tukugezaho uko bwije nuko bukeye. Iyi ni Rwanda News 24. Kura subscribe share ndetse na comment. Mu mpera z'ukwezi gushize byemejwe ko Paul Rusesabagina yasubiye muri Amerika nyuma yo guhabwa imbabazi. Mbere y'iminsi mike bagenzi be bari bafunganywe buburijwe imodoka bajyanwa i Mutobo. Aho ubwo ni mu kigo gitangirwamo amasomo yo gusubiza mu buzima busanzwe abari abasirikare. Utaragendanye n'abandi ni Nsabimana Calixte Alliance Sankara wahoze ari umuvugizi wa MRCD FLN. Paul Rusesabagina na Nsabimana Calixte uzwi nka Sankara bahamijwe ibyaha by'iterabwoba bafunguwe kwa 24 Werurwe 2023 ku mbabazi za Perezida wa Repubulika hamwe n'abandi 18 bari muri iyo dosiye imwe nyine bari muri dosiye imwe mu bagombaga kujyanwa i Mutobo. Byari byitezwe ko habamo Sankara cyangwa se Calixte Nsabimana witaga nyine major mu gisirikare cya FLN. Icyakora ubwo aba barwanye bajyanwaga i Mutobo muberetswe itangazamakuru ntabwo yagaragayemo nk'uwari umuvugizi wa bagenzi be nyine. Kugeza ubwo twakubonaga nyine inkuru tukayitangaza twikorera ikiganiro nk'uko nguko yarataragira i Mutobo. Umuvugizi w'urwego rw'igihugu rushinzwe igorora RCS SSP Daniel Rafiki Kabanguka yabwiye igihe dukesha amakuru ko yafunguriwe rimwe na bagenzi be ati yatahanye n'abandi kuko iyitegeko risohotse rirubahirizwa. Umuyobozi wa komisiyo ushinzwe gusubiza mu buzima busanzwe abari abasirikare RDRC Nyirahabineza Valeri yemereye igihe ko Nsabimana Calixte Sankara atari Mutobo. Ati ubu tuvugana kakanya ntawe uhari, mubo dufite natwe, mubo dufite ntawe, hari ku gihe cyose azazira nta kibazo tuzamwakira. Yakomeje agira ati abaje bose twarabakiriye, ubwo nundi naza tuzamwakira. Bariya bagombaga kuza guhabwa ari amahugurwa baje bose twebwe turabakira, ubwo rero nundi naza nawe tuzamwakira. Icyakora amakuru avuga ko mu bajyanwa i Mutobo hari ushobora gusaba kubanza nyine kuba yajya guhura n'umuryango we akabyemererwa, iminsi yahawe yazarangira agahita ajyanwa mu kigo guhugurwa nawe. Icyakora Nyirahabineza yakomeje agira ati mbere hari abazaga baturutse hirya no hino nko muri Congo ariko bizanye bakaza bagira mu Rwanda, byaba ngombwa tukaba tubarekuye bakajya iwabo bagasuhuza bakamara y'ibyumweru bibiri cyangwa se iminsi ngahe bakagaruka noneho bagatangira amahugurwa. Ibyo bibaho rero nje ndakubwira nyine abazaga mbere nibizanye ibyo byabagaho, usibye ko ntawe turika ngo bajye kwicarayo kubera ko umuntu abamaze hari igihe kirekire tuba tugomba kubanza kumutegurira kujya mu muryango nyarwanda. Avuga ko kuba Sankara ataragira i Mutobo nta kibazo cyo kubyibaza ko gihari, kuko nahagira azakirwa akagururwa nk'abandi nyuma agasubizwa mu muryango nyarwanda. Icyakora kugeza ubu aracyagengwa n'ubushinjacyaha kuko ubwo yarekurwaga yategetswe kwitaba umushinjacyaha ku rwego rw'ibanze rw'aho atuye, aho ubushinjacyaha bukorera inshuro imwe mu kwezi umunsi wagenwe n'umushinjacyaha ku rwego rw'ibanze. Twagerageje kuvugana n'ubushinjacyaha ngo tumenye niba icyakora kugeza ubwo nyine inkuru yakurwaga ntabwo umuvugizi w'urwo rwego Nkusi Faustin yabashije nyine kwitaba telefone yamuhamagaraga. Nsabimana Calixte Sankara wari umuvugizi wa MRCD FLN yari yakatiwe gufungwa imyaka 15 kubera ibyaha by'iterabwoba no kurema umutwe w'ingabo utemewe ubwo yasabaga imbabazi Perezida Paul Kagame. Mwibaruwa yanditse kwa 13 Ukwakira 2022 Nsabimana yatanze nyine impamvu eshanu. Iya mbere nuko yagerageje kwitwara neza kuva yafatwa nyine agatanga ku bushake amakuru yose yarafite, ati nta gahato nashyizweho n'umuntu uwo ari wese. Impamvu ya kabiri yabaye ko Nsabimana yemeye ibyo yaregwaga byose agereka kwicuza no gusaba imbabazi. Ati nageretseho kwicuza no gusaba imbabazi mu rukiko mwebwe nyakubahwa Perezida Paul Kagame, nasabye imbabazi kandi abanyarwanda bose by'umwihariko nasabye imbabazi abantu bose bagezweho ingaruka n'ibitero byagabwe n'abarwanyi ba FLN nari imbere y'umuvugizi. Impamvu ya gatatu rero yatumye Calixte Sankara arekurwa ngo yitandukanyije n'ishyaka RRM yayoboraga ari naryo yinjiranye nyine mu ihuriro rya MRCD ryashinze umutwe wa gisirikare wa FLN. Impamvu ya kane rero iyi muzatumye Calixte Sankara arekurwa
ni y'imiyoborere ya Perezida Paul Kagame kuva mu mwaka w'1994 yashyize imbere imbabazi kuruta kwihorera. Yavuze ko Jenoside yamugize imfubyi afite imyaka 12. Yakomeje agira ati ayo mateka yangizeho ingaruka mu mitekerereze nabyo Kayumba Nyamwasa na Patrick Karegeya bashingiyeho banyangisha Leta y'u Rwanda. Nyakubahwa Perezida wa Repubulika, sinigeze nkorera Leta muyobora, sinigeze mba mu nkotanye, nta n'ahandi hantu twigeze duhurira ngo mbe navuga ko hari ikibi mwankoreye. Impamvu asorezaho asaba imbabazi nuko akeneye gusubira mu muryango we agashinga urugo. Yakomeje agira ati nyakubahwa Perezida wa Repubulika, ingabo z'inkotanye mwari muyoboye zaturukuye njyewe na mushiki wanjye gusa mu muryango w'abantu 10. Ibikorwa bibi nishuyemo byanteye igihombo gikomeye. Ubu mfite imyaka 40, nta mwana, nta mugore, nta mutungo. Ndamutse nkoze icyaha icyo ari cyo cyose nakatiwe cy'imyaka 15, nazava muri gereza mfite imyaka 52. Icyo gihe nazaba ndi umuzigo ku gihugu. Akaba ari nayo mpamvu mbasaba ngo mwampe imbabazi nkagira amahirwe yo kujya kubaka urugo. Si ubwa mbere Sankara avuga ko ashaka kurongora ubwo yaburanaga mu bujurire muri Gashyantare 2022. Yavuze ko ubushinjacyaha bwamutengushye ntibukore ibyo bwumvikanye ubwo yajyanwaga mu butabera aho yari yiteze kurekurwa vuba akajya kurongura ihogoza rye. Sankara wari umuvugizi wa FLN akaba na vice perezida wa kabiri wa MSID yakatiwe imyaka 20 y'igifungo muri Nzeri 2021 ajurira asaba kugabanyirizwa igihano ikaba 5 mu gihe ubushinjacyaha bwajuriye bwifuzaga ko yongerwa ikaba 25. Yanenze uburyo umushinjacyaha Ruberwa Bonaventure uzi iby'ubwo bwumvikana ari we uri kumusabira kongererwa igihano. Ati ari kunsabira gufunga imyaka 25 ngo nzabwe muri gereza ntarongoye kandi ari we wanyizezaga ko azampa igihano gito kugira ngo nzane fiance wanjye ihogoza ryanjye nari nsize hanze. Byarangiye igihano cy'ikimanutse kigera ku myaka 15, none arekuwe ku mbabazi za Perezida igihano kitararangira. Umuvugizi wungirije wa guverinoma y'u Rwanda Mukurarindare aherutse kubwira RBA ikigo cy'igihugu cy'itangazamakuru ko amategeko ateganya ko Sankara ashobora guhanagurwaho ubusembwa akaba yanashyirwa mu mirimo ya Leta. Ati iyo umuntu yababariwe se hanyuma ibihano bigashira agasaba ihanagurwaho ubusembwa ni intyoza azi kuvuga yize amategeko, ugira ngo se iyi myanya twicayemo ni ubukonde bwa data? Ibyo ngibyo nta gitangaza kirimo. Imbabazi abarimo Sankara bahawe ziherekezwa n'andi mabwiriza ku buryo uyerenzeho zishobora guteshwa agaciro akajyanwa kurangiza igihano yari asigaje ubwo nyine bamukatiraga ku bihano yabaga yarashinjwe cyangwa se yarahamijwe muri rusange. Ngayo nguko ibya Calixte Sankara, aho abantu bari kwibaza aho aherereye kugeza igisaha kugeza aka kanya bitewe n'uko yarekuwe biteganyijwe ko yoherezwa mu kigo cya kiri imutobo cyangwa se cya Mutobo, ariko kugeza aka kanya akaba atarayagera muri iki kigo nk'uko abayobozi batandukanye bagiye babigaragaza ko nabo batazi aho aherereye, ariko igihe cyose azazira bazamwakira kandi ko ari ibintu bisanzwe ko umuntu ashobora kuba yabanza kwemererwa kwinjira mu muryango kugira ngo abashe abe yabanjya kujyanwa imutobo, ariko badashobora kumwemerera kugumayo kuba mubwira kuzagaruka. Ikindi bikaba bigaragaza ko umuvugizi wungirize wa Leta ariwe Alain Mukurarinda yagaragaje ko bishoboka ko yanahanagurwaho ubusembwa bwose akaba yanakwicira mu myanya ya Leta. Ntabwo tuzi ngo ni uwuhe, nawe ni igitekerezo yatangaga ko mu gihe umuntu yaba ameze neza afite ubwo bushobozi ndetse n'uburenganzira iyo myanya yayiceramo. Kora subscribe, share ndetse na comment kugira ngo ujye uhora ubona amakuru tugenda tukugezaho uko bwije n'uko bukeye. Iyi ni Rwanda News 24, ndabakunda cyane.